Bishoboka, man, ndwara gake, ndabyumva, twashinze ko ndwara gake, ndwara gake, ndwara gake. Hano habera imikino, man. None. Ewe, yushe wasi. Siko wananterera. Ntabwo. Salama boss, mimi naitwa Captain Ruba kutoka Zaire. Ureba uriya muzungu ubona agiye guhita mwaka amafaranga. Ariko se waka amafaranga ko utazi n'icyongereza, wamubwira uruhe rurimi? Can I help you? Your name is Matoroshi. Sorry? Your name is Matoroshi. No, bro. I'm sorry. I don't know you. Money. Sorry, I can't. Money. Matoshi iko pale. Toroshi yikopesha afite iki se? Umukobwa ashaka neza, ashaka ntegereje, mbwira niba ntawubonye. Kereka niba ari uwo mbonye hariya haruguru bari gutereta hariya haruguru. Tugende kwicupa. Ni ibiruba nkoreye, ni ibiruba nkoreye. Reka njye mpite njya kubibwira bose. Narabyize. Narabyize cyane rwose, cyane. Nabyize no mu ishuri, isomo bita terminology. Noneho kubera ko mwatinze gutya, buri wese niyiboko bine. Ibiboko nta no kwakira umushyitsi koko. Ibi ibiboko birimo ko naherukaga ibiboko nyibakongwe kera, ntabwo nabyumva. Pfukama vuba ataraza ngo agukubite uhagaze. Cyane rwose, kandi njyewe mba mbona uri n'umukobwa mwiza. Ngiye mwishinze. Wanyihera nk'amahirwe rwose nkikundirana nawe nese njyewe sinanaguserereza Bose rwose. bari mu rugo? Hmm? Bari mu rugo. Oya, rwose ari mu rugo. Nawe uricara kabisa.